dusoze tubifurize ibihe byiza abakunzi ba Isimbi Cinema Center agenda Vera Abraham Robert nk'ibisanzwe iyi ni Isimbi Cinema Center ikintu gice cya gatatu cyatumenye cinema ubusize twarebe hamwe ibice bibiri bitandukanye tugenda tuganiramo uburyo butandukanye bijyanye n'uburyo wakora film igice cya kabiri twarebe hamwe amoko ya za filime cyangwa se types za film kuri munsi wa none rero tugiye guhitamo filime imwe dushobora kuba twakwandikaho cyangwa se twavugaho muri za zindi zose twarebeye hamwe filime dushobora guhitamo uyu munsi ni romantic drama romantic drama ese ni filime iba iteye gute ntabwo zose turazivugaho kuko twazibonye ubushize hagiye haba impamvu ituma hari iyo dutekereza kwandikaho cyangwa se kuvugaho twabivugaho ariko uyu munsi twahisemo romantic drama romantic drama akenshi usanga ari filime ziba zishingiye ku rukundo hagati y'abantu babiri badahuje igitsina hagati y'umuhungu n'umukobwa bagakundana ariko urwo rukundo rwabo rukaba rudashobora kugira gute rukaba rudashobora gukomeza cyangwa se kurangira bitewe n'impamvu ziba zitandukanye ubukene aho bashobora gukunda umuhungu ariko igihe kikagera akaboneka umuntu ufite igice ufite kashe kamukatira aho ni muri story ya filime no mu buzima busanzwe bibaho uko ibyo twandika muri filime cyangwa se tubona akenshi ni ibintu biba biri mu buzima bwa buri munsi akaba ashobora kumureka ubuzima ugakomereza ku wundi undi nawe agasigara abizi ariko kugira ngo bishobore kurekana ntabwo ari kuba ngo ndakwanze ndagiye haba impamvu zubakirwa kugira ngo bashobore kuba bagira gute bashobore kuba barekana urugero dushobora gutanga rwa hafi ni nka filime ya Titanic aho Jacques na Rose ari abantu bafite amateka maremare muri iriya filime ya Titanic hari n'izindi ariko ntabwo ntanze kuri urwo rugero nuko iyo filime akenshi n'urubyiruko bakunze kureba ndetse ugasanga na filime ni filime yarebwe n'abantu benshi muri generasiyo zo mu myaka iri nko muri myaka nka 45 gutyo usanga barayirebye mu gihe cyabo cyo kuba yari igezweho romantic drama niyo twahisemo kuvugaho ndetse no kuba twakwandikaho mu gihe tugiye kuyandika rero turayandika gute se tukandikisha ikaramu igihe murabyo birashobora kuba yandikisha ariko bitewe n'aho ibintu byiza twe dukoresha imashini computer turebera hamwe software dushobora kuba twakoresha hari final draft hari adobe story hari na celetex tugiye guhitamo no gukoresha celetex kubakurikiye amasomo yagiye abanza hari aho twigishije uburyo bwa celetex uburyo celetex ikoramo ugiye hasi kuri Isimbi Cinema Center kuri iyi channel yacu ushobora kuhasanga iryo somo twigisha uburyo wayidawunodinga ndetse n'uburyo ushobora kuba wayikoresha mu gihe uri umutangizi ariko ntabwo bibuza ko tutari wicemo mu ncama cyangwa se tugura kutayinyuramo mu ncama turayinyuramo mu ncama kugira ngo dushobore kumenya uko ikora turinjira muri tujya kuri Google Chrome tuyidownloading thank you.
ibaye installé ufunguro none tugiye kugira gute tugiye kwifungura turebe uburyo ikora twahisemo gufungura ko filme kuko ni filme none tugiye kugira gute tugiye kwandika ikuvuga mbere yuko utangira kwandika hano hari uburyo y'ubwayo Celtex igira gute igenda ikuyoba uko byagenda kose ikintu gitangizwa n'umutwe hano rero muri Celtex biratwereka ngo same heading iyo dushobora gutangira nabyo bigira akenshi movie cyangwa se filme igihe uri kuyandika ushobora kuri gukoresha n'indi program uri gukoresha Microsoft Word cyangwa se uri kwandika ukoresheje n'intoki ari kuvuga tuti hano ni same heading harazamo action hazazamo dialogue gihari action byaba bikundaga kubamo na dialogue akazamo transaction akazamo short text n'ira parenthesis ira parenthesis tuzabirebera hamwe igihe tuzaba tugira gutegereza tuzaba turi kwandika ubure mu buryo ndetse na soft to cyangwa se setup tuzakoresha twemeranyije ko iyo tugomba kwandikaho ari romantic drama story cyangwa se filme yacu izabivuga ku rukundo rw'abantu babiri bakundana ariko hakagira impamvu zishobora gutuma urukundo rwabo rutakomeza igice gikurikira cya kane tuzarebera hamwe neza uburyo iyo story yacu igomba kuba yubakitse kugira ngo duhite dutangira kugira gute tuyandike ndetse nitubona kuyandika dushobore kuba twagira gute twanayishyira urakoze mbasaba gukora subscribe kugira ngo amasomo tujye tumara kuyategura abagerereho ku gihe murakoze cyane.